Bataramyi beza, nkunze ko muri imfura cyane kandi nkaterwa ishema no gutaramana namwe. Nge ndi nkubita idakubana mu nkera y'ingenzi, rukaba umuzi umutwe nka bifuza. Iyo natabaranye n'ingenzi, impunzi ziriyombana. Intwari ibanza guhiga imanzi, himbara urugamba ruhiririmba mufite inkubito rusizana aho barasana nkaba rudasumbwa. Tugeze ibwami, ya ntore itari intoragura amayogi, gutetereza abo twatabaranye ibyo si ubutore, nkaba nkuru nziza wa nkubito. Ngaye nguko rero, bataramye beza, isango yari iyi ngiyi, yari iyi ngo nzane ya ntango, maze namwe mu nkundire mwigire hino ahangaha. Cyo nimwigire mu mbuga, dore amasaha arakuze. Nyabuneka mwigire hino aha, mumfashe duce umugani, mbacire umugani, mbabambuze umugani. N'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani bumanitse ku muganda w'inzu, ubusa bwaritse ku manga, uruvu ruravugiriza, agaca karacuranga, nyiramusambi sabagirira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera habayeho umusore wasabye umukobwa, barashyingiranwa, babana aho ngaho. Bimaze iminsi mike, amaze gusama inda, imaze kuba nk'amezi 2 cyangwa 3, ibwami bamutumaho ngo azaze mu rugerero. Asiga umugore watwite, ajya mu rugerero. Umugore we arabyara umwana w'umukobwa. Bamutumaho ngo umugore wawe yabyaye. Bukeye abasize abana b'abahungu barakura, baba basore, bajya gukura base mu rugerero. Naho se wa Ndabaga akaba yabyaye umukobwa umwe gusa, akaba ari we afite, we aguma ku rugerero. Ndabaga ariko amaze kuba umwana ugimbutse, agakora imirimo y'abakobwa, agakora n'iy'abahungu, akabaza, agatanaga, agahamiriza, agasimbuka urukiramende, akarasa intembe, akarasa intego, agatera uruziga. Akomeza atyo, arabyiga, arabimenya, aba umuhanga. Yiga kuboha uduseke, yiga kuboha ibyibo, aboha imitemeri, arataka, nabyo arabimenya byose uko byakabaye. Bukeye abwira nyina ati: "Data ntagiye kugwa mu rugerero ngo nuko yabyaye umukobwa, ngiye kuzamukurayo." Nyina ngo abyumve ati: "Gatsindwe n'agasani wa gakobwa we, se katagize icyo kamara, uzajyayo uzamara iki?" Aramubaza ndetse amuteza abantu, arabihorera. Bukeye abona abagaragu base bamugemuriye, yanga kubivuga ngo bataza kumubuza, arabihorera baragenda. Ubwo bamaze kuminuka mu gikombe, arihisha arabakurikira. Nyina akibwira ko yagiye gutora imonyi, yagiye kwahirira inyana, yagiye guca imyeyo, naho yakurikiye abagemu base. Nanone aho bagereye kure, yanga kubegera ngo batamubonera hafi bakamugarura, akomeza kugenda abagenda uruhunge, barenga ahinguka, barenga ahinguka, bityo bityo. Abonye bamaze kugera kure cyane, noneho arihuta arabegera. Abegereye bamukubise amaso barumirwa, bati: "Uyu mwana biramera bite? Turamusubizayo ntituzamugezayo n'izi ngemu, niyo tugeze aha ngaha. Umuntu umwe ntitwajyana umutwaro we ngo tuwugereke ku yacu ngo amusubizeyo. Ibi bintu bibaye bite?" Umwe muri bo ariko ubwo ati: "Nimumwihorere, tuzaba tumugarukana, naho ubu ngubu ntawabona uko abigira." Barajyana, baratura ku kiraro cya se. Saza gushenguruka ibwami nijoro, baramuramutsa, bamuha ibyo babatumye kumutura. Akubise uwo mwana amaso ati: "Uyu mwana araturuka he se? Ese aho yaba uwande?" Dore ko, nyabuneka bataramye beza, ntabwo bari baziranye. Umwana ntiyari se na se, yewe ntiyari amuzi. Bati: "Ni wa mwana wawe wabyaye wasize mu nda, Ndabaga." Ubwo bararamukanya, ati: "Se yaje kumara iki hano?" Nuko ati: "Ibyanzanye nzaba mbikubwira ejo." Umwana ubwo bamuhaye amata, aranyoye, baramusasiye, araryamye. Mu gitondo abwira se ati: "Naje kugukura ku rugerero. Ubwo aho kugira ngo uzagwe mu rugerero ngo nuko wabyaye umukobwa, uzanjyane unsohoze, nibagaya ubuhakwa bwanjye uzabone kugaruka, nibura umaze iwacu nk'ukwezi cyangwa se 2, nibura uhumetse, urebye abagaragu bawe, urebye inka zawe, urebye nyabuneka n'iwawe." Nibagukundira kandi nzaguhakirwa ngushimishe nk'uko abandi bana bahakirwa basi. Ubwo se ngo abyumve arumirwa. Buracya mu gitondo aramujyana n'ibwami aramusohoza. Umwami ati: "Ubwo ubonye umuhakwa, nuko itahire." Ubwo amushyira mu itorero, arasimbuka aba umuhanga cyane, atera intego, ararasa intembe, arahamiriza aba umuhanga, araririmba aba ingabo y'umutwe. Nuko umwami aramushima, ariko bava mu rugerero bashengera ibwami kubera akumbuguyu k'abakobwa, akajya anyaruka no mu gikari agasanga abakobwa b'umwami aho bari kwiyuhagirira, bakisiga ibyondo, bagasokoza, bakaboha ibara batazi akaribigisha, nawe iryo atazi bakarimwigisha, bagakina. Nanone aho baza kumuhamagarira akagenda yiruka akicara mu zindi ntore. Nuko bava guhamiriza bashengera ibwami, nanone akagira ako kumbuguyu, akaboneza no mu gikari agasanga abo bana b'abakobwa b'umwami. Ubwo abo bakobwa b'umwami baramumenyera, ndetse yaba ataje bakamutumira kuko bari bazi ko ari umukobwa nkabo. Bagakina, bakigana gutera ibara, bakiga kuvuna ibara, ibyo atazi bakamwigisha, nawe ibyo azi akabigisha. Nuko bukeye baca hasi bati: "Nyagasani, wa muhungu wa kanaka ibintu akora ni igitangaza, abakobwa bawe yabagize inshoreke ze, nta kundi." Ubwo ibyo umwami yabyumva ati: "Ndabizi muramwanga kuko abarusha byinshi, nuko abarusha ni ukugira ngo nzamwirukane, nta kindi ni ukumwanga." Abandi bati: "Nyagasani, dore aba ahangaha kandi nawe ubaha, uzigenzurire wirebere niba tukubeshya." Kuva ubwo umwami ashyiraho ingenza kugira ngo nawe yirebere. Ubwo bava mu itorero, yaterura inzoga aho ngaho akayiha uyifata ngo ayibafatire. Mu kanya yamureba akamubura mu bandi, naho yagiye mu gikari mu bandi bakobwa. Ubwo bigenda bityo bityo. Noneho umwami ati: "Ntabyo, wa muvuna muheto niko yabigenje koko, yangiriye abakobwa inshoreke ze." Nuko umwami aramutumira, ava mu gikari, baramuzana bamushyira ku ngoyi, aramuboha. Nuko ati: "Nta kindi, iki cyaha si kitwarirwa, nta kindi ni ukumwica batazabigira akamenyero." Ubwo umwami aratereka ati: "Nimumwice n'abandi barebereho, hatazagira n'ugerageza nyabuneka kubikinisha." Ubwo Ndabaga baba bamushyize ku ngoyi, barakubise. Ageze aha ati: "Nyagasani, ndagusaba ko unyohereza nkakubwira ijambo, urebe sinakunaniye, nta kundi, ariko ndasaba ko mpfa mvuze." Ubwo umwami ati: "Ngaho nimumwohereze." Baramwohereza. Birangiye ati: "Ndagusaba ko uheza abantu bose ntihagire n'umwe usigara, maze ugakinga ibirago ku irembo ry'igikari, ugakinga ikirago ku irembo rya kambere, noneho nkakubwira ijambo maze ugakora icyo ushaka." Umwami abyumvise ati: "Ibyo nabyo ntibinaniranye, ntibabigire." Nuko ibirago barakinga. Birangiye ashyira umukumirizi inyuma y'irembo ryo mu gikari, ashyira undi inyuma y'irembo rya kambere, abuza abaza kuza n'abagaragu barunguruka. Nuko Ndabaga noneho aragenda, ageze kuri icyo kirago cyo ku irembo, imyambaro ye ayifasha hasi, agaruka ateze amaboko. Umwami amukubise amaso arumirwa, asanze ari umukobwa. Nuko araza akoma yombi ati: "Nyagasani, sinakwangirije abakobwa, ndi umukobwa nkabo, ni akabuguyu nicyo cyanjyanagayo." Nuko umwami amuha imyambaro arambara, amubaza impamvu yabimuteye, amubwira ko se ari we yabyaye wenyine, akaba yari agiye gusazira mu rugerero. Ati: "Niga guhamiriza, nta mukobwa uhamiriza, niga gusimbuka, niga gutera icumu, ibyo byose mbigirira kugira ngo nzavane data mu rugerero nawe atahe ajye kuruhuka. Maze kubimenya rero nibwo data yanshoreraga, none nyagasani nkagira akumbuguyu k'abandi bakobwa kuganira nabo." Kujya kuvuna ibara, kujya gutaka, nicyo cyanjyanaga mu bana bawe. Nuko ubwo umwami ahera ko ahamagara ba bandi, abanyagarabanyaga, abo yicara bica, arubakisha, atanga ibibanza, arongora Ndabaga. Kuva ubwo se wa Ndabaga akira atyo, ndetse n'umukobwa we Ndabaga. Niho rero bavuga bati: "Umuntu abaye nk'undi." Niho rero bavuga: "Umuntu ababaye nk'undi akamukiza." Bati: "Yewe, naringeze iwa Ndabaga, sinjye wahera, hahera Ndabaga." Bataramyi beza, ubwo nkunze ko mutaramana kandi nkunze ko mutajya kure. Nyabuneka nimunkundire twoye ayo ngayo ngo ararekwa ntashira. Ubwo nge wacaga umugani nari Nkuru Nziza wa Nkubito.